Mwiriwe, reka twinjire mu rukundo gato. Ni inkuru isa nkaho iri kuryana mu matwi, ariko ni inkuru ishobora kubabaza nyirubwite cyangwa se ndavuga umugabo warongoye uyu mugore watangiye kwandikira abantu agisha inama, avuga yuko yatangiye kumva yishakira kuba indaya bitewe n'igipimo agezeho mu bijyanye no gukunda imibonano mpuzabitsina, kandi ngo yanabindaya akaba indaya itagomba kwaka n'iritoboye cyangwa se indaya igomba guhura n'abagabo batandukanye mu rwego rwo kugira ngo yimare irari cyangwa se ipfa ry'imibonano mpuzabitsina rimushyiremo ryose rirangire. Tugiye kwinjira muri iyi nkuru rwagati tugiremo neza, turaza no kureba amateka y'umwana w'umukobwa ariko ubu ngubu bambe yanabaye umugore kubera yuko ari kuvuga yuko byanga byakunda nubwo yatangiye kwandika agisha inama, ariko asa nkaho adafite ikintu na gito yabikoraho kubera yuko umugabo we aba ari mu zindi nshingano zo kugira ngo ashake imibereho cyangwa se ashake amafaranga agomba kubatunga. Nubwo avuga yuko uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore bambe nyine urumva yuko n'ubundi yamaze gushaka ngo yakuriye mu muryango wifashishe kuburyo ibintu byose babibonaga, ariko aka kanya yisanze mu mutego ukumva afite irari rikomeye cyane ari gushaka imibonano mpuzabitsina kuburyo yumva rwose umwanzuro wa nyuma mbere yo kugisha inama yumva ashobora kuba indaya ariko itishyuza cyangwa se indaya itaka amafaranga. Birumvikana yuko we ubwe ashobora kujya agira uruhare mu kwishakira abagabo babonana mu bihe bitandukanye mu rwego rwo kugira ngo yishimishe. Reka twinjire mu butumwa yatanze neza ariko yanabwanditse agisha inama. Nawe ukurikiye Kigali Line News, ibingibi tugiye kujya tubibagezaho mu bihe bitandukanye. Iki ni igice cya mbere cy'urukundo, ariko twahereye ku butumwa bw'umugore uvuga yuko abangamiwe cyane n'uko umubiri we uri kumugora cyane, aka kanya akaba umubiri we wamushyize ku irari atigeze atekereza mu buzima bwe yuko byamubaho. Duhere ahangaha. Umukunzi wacu yatwandikiye adusaba inama nyuma y'uko yashatse umugabo ari isugi, ariko nyuma akaba asigaye akunda imibonano kugeza ubwo ngo yumva yaba indaya, ariko iyi ndaya itazigira yaka amafaranga n'irinda rimwe. Yatangiye agira ati nitwa Samira nuye inyamirambo aha ni kumena iwacu, twavutse turi umuryango wifashije ariko unasenga kubahaga Imana rwose, twakuze dutozwa kwiyubaha ndetse no kutiyandarika kugeza ubwo nashatse umugabo rwose nza kurongorwa, ariko narongowe nkiri isugi na muhungu n'umwe wari warigeze abona ubwambure bwanjye. Nubwo nari isugi ariko nibyakuyeho yuko nagiye nkundana n'abasore batandukanye baba abo twiganye cyangwa se tutigeze twigana. Igitangaje na nyuma yo gushaka nakomeje kuba inshuti bisanzwe na bamwe muri abo basore nakundanye nabo mbere yuko ndongorwa cyangwa se mbere yuko mbenga uko n'umusore wahisemo kungira umugore wenyine akagira mu rugo. Nakomeje kugirana umubano wo hafi cyane na bamwe mu basore twari twaragiye dukundana mu bihe bitandukanye, ubwo nabo twicaranye ku ntebe y'ishuri ndetse n'abandi bagiye bantereta nyuma y'uko ndangije ibyiciro bitandukanye by'amashuri nize. Mu kigo kimwe nigagaho mu mashuri yisumbuye nari buvuge izina kubera yuko wenda bishobora kubangama, igihe nigaga mu mwaka wa gatandatu nabonaga umwarimu watwigishaga imibare andeba bisa n'ibica amarenga yuko yari yarambengutse, kuko yakundaga kumbwira yuko akunda imyitwarire yanjye, yakundaga kunyitaho akambwira yuko ngira discipline kandi rwose nkabona akunda kubimbwira igihe kinini. Nyuma naje kuva kuri icyo kigo nyuma yuko mbonye amanota meza cyane nkomereza muri kaminuza, ariko mwarimu akomeza kunkurikirana tukajya tuganira, ariko ibi bisanzwe rwose kuburyo numvaga bitagiye kure cyane. Nihuse rero naje kurangiza kaminuza mbona akazi na mwarimu, ariko nyuma yaje guhita akaza umurego mu mibanire yacu aza no gutobora ambwira yuko akunda cyane kandi yifuza yuko nazaba umugore we, nanjye sinazuyaza kuko nari muzi neza yuko nta kibazo n'iki na gito cy'uno musore cyangwa se ibintu nari mbanyemo nawe, ndetse nuko nari muzi numvaga kuba namubera umugore nta kintu na gito bitwaye. Byaje gukomera cyane twanzura yuko tugomba kubana, ababyeyi babihesha umugisha birangira tubanye turanabyarana. Yewe nkigira mu rugo numva urugo ruraryoshye cyane, numva biri mu bintu byiza nari ntegereje ku isi nari mpuye nabyo cyangwa se nari mbonye. Gusa nsubiye inyuma gato niba mwibuka neza natangiye mbabwira yuko mbere yo gushaka nari nkiri isugi na mugabo n'uyu n'umwe nari narigeze nkuriramo umwenda w'imbere. Mu ijoro ry'ubukwe rero naje guhura n'ikibazo kuko mu gihe cy'imibonano narababaye cyane ndabihirwa kugeza ubwo umugabo wanjye yagize impuhwe akandeka cyangwa se nyine akihagararaho umubiri nawe ukamurya mbibona, ariko agahitamo yuko nyine nta kuryamana nanjye bihari
kubera yuko narababaraga cyane. Umunsi ukurikiyeho nabwo byarabaye, nabwo narababaye cyane. Wa gatatu nabwo biba uko, ariko nyuma y'ukwezi nari maze kumenyera nangira no kuryoherwa. Byaje gukomeza gutyo numva naramenyereye cyane, numva ntangiye kumva uburyohe bw'umugabo, ku buryo rwose nanjye nari ntangiye kugenda ntera intambwe yo kumva mushaka cyangwa se mukumbuye. Nyuma yo kubyara nibwo naje guhura n'ikibazo kuko natangiye kumva ndyohewe cyane n'imibonano, kugeza ubwo ntangiye kumva umugabo wanjye yagabanya amasaha y'akazi akaza tugatera akabariro, cyangwa se nkumva hagati rwose mbizi n'izi yuko ari mu kazi namuhamagara akaza tukikorera imibonano mpuzabitsina go, cyangwa se tugatira akabariro kubera numvaga ntangiye kugenda mbiyubuka cyangwa se bindyohera cyane. Umugabo yatangiye kwibaza ibyambayeho, mubwira yuko ibi byizanye rwose, aratangara yibaza ukuntu nsigaye ndyoherwa kandi mbere narabyangaga, ariko ntiyabitindaho akajya akora ibishoboka ngo anshimishe. Ubwo aho yaviraga ku kazi yumvaga yuko afite umwenda wo gukora ibishoboka byose bwa bubabare cyangwa se bwa buribwe nari mfite bwo gushaka umugabo bwose bugashira. Yari afite akazi kenshi ndetse n'imvune zikomeye. Nyuma yo kubyara umwana wa kabiri rero byabaye ibindi bindi, kuko natangiye gukunda imibonano kugeza ubwo umugabo atangiye gusa n'ucika intege. Yewe naramuvunaga cyane kugeza ubwo yageraga ku gipimo kigaragara yuko nta kintu yigeze amfasha, kugeza ubwo muri iyi minsi nsigaye numva nashaka undi mugabo twajye turyamana cyangwa se nkirebera ukuntu nakongera nkubura umubano ndetse nkanawukaza hagati yanjye n'ababusore twari ducuditse mbere yuko nshakana n'uno mugabo. Mbese ntababeshye, ndumva nakibera indaya ariko itakigira yishyuza igiceri n'iki na kimwe, kugira ngo ndebe yuko ibibazo ndimo byaba bigabanutse. Ibi rero byatumye nifuza yuko mwangira inama kuko ndaremerewe cyane. Ndimo ndibaza umugabo wanjye amaze gucika intege, nakiri ku rwego rwo kunshimisha ngo numve yuko nyine nabona nyine umugabo kandi afite izindi nshingano zirimo akazi. Yewe aravunika ku buryo bugaragara kugeza ubwo nawe bisa nk'aho ibintu bitangiye kumurenga. Ariko kandi tureke n'ibi ngibi, none ndimo ndibaza umugabo wanjye ndamukunda twashakanye nyiri isugi n'abandi bagabo nsi uburyohe bwabo, ariko kugeza uyu munota urwego mpagazeho ntabwo umugabo wanjye ndi kumva angerera aho agomba kongerera. Mbese ndi gushidikanya kandi mfite ubwoba bwinshi, ndi gutekereza ukuntu naba indaya ariko nkaba indaya itagomba kwishyurwa amafaranga. Ndatekereza ibintu byinshi bitandukanye birimo gusenya urugo rwanjye, birimo kwandura indwara zitandukanye zivuye mu mibonano mpuzabitsina, birimo kuba rwose nababaza umugabo wanjye kandi ndamukunda, nawe arankunda kandi akora ibishoboka byose mu rwego rwo kugira ngo nagire ikibazo n'iki na gito kubijyanye no kuba naryamana n'abandi bagabo. Mfite impungenge zikomeye cyane, ariko kandi tunareke n'ibi, nubwo byose ndi kubitekereza kuri izi mpungenge mfite n'ukuri umubiri urukundye cyane cyangwa se umubiri uri kunaniza kugeza ubwo nifuje kubandikira nkabasaba inama. Hanyuma rero ntize amatwi ibitekerezo byanyu cyangwa se inama mugiye kungira, ndabashimiye murakoze. Hanyuma nyuma y'umuntu wese uri bubashe kumva ubutumwa bwandikiwe abakunzi ba Kigerera News, ibitekerezo byanyu turabisanga aho bisanzwe bitangirwa, kandi mugiye mufunguye kuri video zacu nimutinde kudukorera subscribe kugira ngo amakuru yacu, ibiganiro, ubuhamya ndetse n'izindi gahunda tubategurira byose bibagireho mbere y'abandi. Iri jwi uburi kumva ni irya Rugamba, ndababwira kandi yuko mbakunda. Kubana namwe ni nkunga ikomeye cyane, kandi nibo bifuza nawe kutwandikira cyangwa se kuduhereza ubundi buhamya cyangwa se andi makuru ayo ariyo yose yagirira abadukurikira akamaro, ushobora kutwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri 0783 99 61 64, tukakwakira na yombi. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp naho turiho. Njye ndi bugaruke mu kanya.